Karabaye noneho mama Tricia yihamagariye Lewis, arimo kumubaza ku bijyanye n'ubukwe. Ese ko tubonye ko Lewis yanze kuba yamubwiza ukuri, akamubeshya nk'uko asanzwe abeshya mama we ndetse n'abandi bose bagenda bamubaza ku by'ubukwe bo muri uru rugo, ibi bintu muratekereza bizaba byagenda bite, ko twumvise ko amubwiye ngo ibintu by'ubukwe we na Tricia babirimo, ndetse barimo kubipanga neza, barimo kubitegura neza kugira ngo bizabe byagenda neza? Muratekereza bizaba byaherera he? Reka ngusabe, niba ugeze hano ari ubwa mbere, ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, dukomeze kugenda tuganira kuri filime yacu, turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi, ariko turyoherwa na filime yacu, ibintu birushaho kuba byaba uburyohe gusa. Murabyumviye neza, ubwo mama Trisha yahamagaraga Lewis, Lewis yamusobanuriye neza, ariko byamubwiraga byose yamubeshaga, amubwira ko ubukwe aba ari ubukwe, aba ari ikintu cyo kwitonderwa, ariyo mpamvu rero we na Trisha barimo kugenda babwitaho, barimo kubutegura neza cyane, ngo buzabe bwagenda neza. Ese ibi bintu ko Lewis akomeje kugenda arimanganya, abeshya, arimo kuvuga ngo azakomeza abeshye, mbese akora ikintu kizatuma batabasha kuba bamenya ko we na Trisha barimo kujijisha, batagikundana, muratekereza ibi bintu bizarangizwa n'iki koko? Kumanika agati wicaye, wajya kukamanura ugahaguruka. Ibi ngibi ntabwo ari byo bigiye kuzaba kuri Lewis. Ibintu arimo gukora, ubwo ari kwishigishira, murabona atazaba yarusoma ko ibi bintu akomeje kugenda akora rwose bikomeje kugenda bitera intera nini cyane, kugeza n'aho mama Tricia nawe abibwiwe, Lewis akamubwira ko iby'ubukwe nta kibazo, bari kubupanga, ndetse benda kuba babisoza maze ubukwe bukaba bwataha. Ibi bintu bizaba byagenda bite, guys? Reka musabe nanone, niba utari wakanda subscribe, kugira ngo uyikande, ndetse udusangize n'igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu wabibonye. Ese urabona bizagenda bite muri episode ziri imbere? Urabona bizaba byagenda bite? Hazaba hakurikiraho iki, ko tubona ko ari ibintu bikomeje kugenda bigorana cyane? Ibi bintu bizaba byaherera he, guys? Ku rundi ruhande, mama Lewis yicajije Tricia ndetse na Lewis, maze ahita ababaza ati: "Harya ubukwe bwanyu buzaba tariki zingahe?" Ngira ngo iki ni ikibazo yababajije, anariho episode yahise irangirira. Ese muratekereza bari buze kuba basubiza iki? Ese nawe bari buze gukomeza kumubeshya, bamubwire ko barimo kubipanga neza, barimo kubinonosora, kandi turabizi neza ko ubu ngubu mama Lewis byose yamaze kubimenya, yamaze kumenya ko batagikundana, ahubwo Lewis asigaye akundana na Alice? Ese ibi bintu bizaba byaherera hehe, guys?